Umwanya w'ibisakuzo. Sako. Shama. Ibisakuzo ni umukino wo mu magambo, ibibazo n'ibisubizo bihimbaza abakuru n'abato kandi birimo ubuhanga. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, ibisakuzo nabyo byagiraga abahimbyi b'inzobere muri byo. Bahoraga bacukumbura ijoro n'umunsi kugira ngo barusheho kunoza no gukungahaza uwo mukino. Nk'uko mubizi, Dembe TV ni ishakiro ry'amakuru atandukanye, ibisigisigi by'umuco, imigenzo n'imiziririzo nyarwanda. Muri aho ariko sako sakwe nyirabyuma ndashya umugongo, inkono ku ziko, sako sakwe, mugongo mugari mpekera abana, urutara, sako sakwe, urira rubari rubona ishyano, uburiri bw'umwami, sako sakwe, mukora ubone, umwana w'umwami, sako sakwe, kanjengereje karakanyagwa, imvunja mu kirenge, sako sakwe, rutinduka yitabire guhamba umuturanyi we, gutara ibitoki, sako sakwe, nyamara naza nkaguha amahoro, ibitotsi bya mu gitondo, sako sakwe, yankamiye mu kitoze angaburira ibiryoshye, ibiryo biri mu nkono ifite imbyiro, sako sakwe, umweru wanjye ngabira abana, amata, sako sakwe, inyundo za bene intwari bazikubita hasi ntizimene isi, ibinono by'inka, sako sakwe, inkera y'ubusasamana bayirara ku manywa, isoko, sako sakwe, nta gutera uruhehe rudatokorwa, sida, sako sakwe, ijisho ryanjye rimurika hose, izuba, sako sakwe, urutuku mu gitebo, umuzungu mu modoka, sako sakwe, hari ikintu uretse wowe nta handi bagikoresha, izina ryawe, sako sakwe, nabonye umugenzi ku nziga ebyiri, igare, sako sakwe, ngeze mu nzira mfunga feri, gusitara, sako sakwe, ninjye muzindutsi wa kare nabonye imodoka y'amaguru abiri, ibirenge, sako sakwe, ninjye muzindutsi wa cyane nabonye inyamaswa y'amano 10, amano y'umuntu, sako sakwe, fata umuhoro mfata undi tujye gutema ibidatemeka, amazi, sako sakwe, karibarangura ku rutara, inda mu ruhara, sako sakwe, ntiwigore ndaje, ipikipiki, sako sakwe, nkubuze sinabaho, umutwe, sako sakwe, ndi umwe nkatunga benshi, Imana, sako sakwe, kirarumbaraye, igisozi kirekire, sako sakwe, nkeje umwami wo mu kirere angabira ibiryoshye, inzuki, sako sakwe, ngeze w'abandi bampa induru, soni yo ku irembo, sako sakwe, ibiti byanjye byaka bidacika, buji, sako sakwe, aho Mutara na Mutaga barwaniye nta cyatsi kizahamera, uruhara, sako sakwe, akamanimbanimba ingoma zo kwa Rugagi zivuga zirahira, inyundo mu ruganda, sako sakwe, namutumye atazi ansohoreza ubutumwa, ibaruwa, sako sakwe, mfite icyuma gihora gikonje, firigo, sako sakwe, ngwino unkize igisebe cy'umufunzo, umuturanyi mubi, sako sakwe, kiribwa kidahingwa, inyama, sako sakwe, Rwakajwiga arira ku nkombe, imbwa ishumitse. Sako sako. Mfite ibuye rimena irindi. Inyundo. Sako sako. Karatemba shyashyari. Amazi ku rukoma. Sako sako. Karatemba shyashyari. Agasaza ku cyahe. Turagira ngo tubibutse ko iyi ari Idembe TV, mukoreshe ya kuri ubu buvanganzo nyarwanda kugira ngo abantu benshi bamenye bimwe mu bisakuzo, ndetse mubihe n'abana banyu kugira ngo bamenye ibisakuzo ndetse n'umuco nyarwanda. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Yari Amuri.